ubu mfite imyaka 104. Ufite imyaka 104. Nari mpafite n'imodoka ebyiri, taxi imwe ntoya bitari ibi binini. Icyo gihe wari ukiri umusore bagufataga gute nk'umuntu watwaraga imodoka? Byari nk'ibintu bidasanzwe? Njyewe nagize icyubahiro rwose kubera abazungu bashakaga kujya ikamara n'injyo bajyanaga, nibwo batuzanye hano mu Biryogo. Kubera iki abazungu babimuye babazana mu Biryogo babakura aho mwari mutuye mbere? Hari impyisi nyinshi cyane, ngira ngo bashakaga yuko byaturutse mu bagore. Abagore nibo bamwishe Nyiranuma. Nanywaga ikawa rwose, navuga yuko ari njye wabanje kunywa ikawa hariya, kuko njye nasangiraga n'Abarabu. Icyo kintu cyo kutizera abantu batuye Nyamirambo cyane cyane mu Biryogo cyaturutse hehe? Cyaturutse mu bantu. Inshuti bakunzi ba Talent TV, aka kanya twongeye kubaha ikaze mu biganiro byiza tubategurira buri munsi. Uyu munsi rero twabateguriye ikiganiro kidasanzwe. Tugiye gusura umusaza, turi mu gace ka Biryogo, umusaza ufite imyaka 104. Aratuganiriza ibintu byinshi. Ese mwaba muzi kwa Nyiranuma, izina kwa Nyiranuma aho byaturutse? Ese mwaba muzi izina kwa Mayaka aho byaturutse? Ese mwaba muzi impamvu mu Biryogo hatuye abasilamu benshi? Ese mwaba muzi impamvu mu Biryogo tuhasanga ibintu bijyanye n'ubukanishi cyane kurusha ahandi hantu? Ese mwaba muzi impamvu abantu batuye mu Biryogo bavuga ururimi rw'igiswahili, muzi aho byaturutse? Ibyo byose murabikurikirana mu kanya. Tugiye gusura umusaza witwa Majito, mukurikirana ikiganiro ntimucikwe. Twongeye kubasuhuza tubaha ikaze muri iki kiganiro. Muri kano kanya turi kumwe n'umusaza muzehe Majito. Abanyarwanda baca umugani ngo utaganiriye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Ni umwe mu basaza ntekereza ko bakuze bashesha akanguhe dushobora kuba tugifite hano mu gihugu cyacu. Akaba ariyo mpamvu twifuje kumwegera ngo tumuganirize. Hano turi mu Gitega mu karere ka Nyarugenge kugira ngo tumuganirize ku mateka y'agace cyane cyane ka Biryogo cyangwa se ka Nyamirambo, kuko niho yavukiye. Reka rero tumuhe ikaze. Muze muraho? Buke ntabwo nakubwira ngo ndaho ureba ukomeye. Ubu mfite imyaka 104. Ufite imyaka 104? Ni ukuvuga ngo ubwo wavutse nko muri 14. Mu 1914. Ku ngoma ya Mushinga rwose. Ku ngoma ya umwami Musinga? None twashaka kubaza wavukiye mu kahe gace? Ubu tugusanze mu Gitega. Ese niho wavukiye? Navukiye mu Bahenji. Nahagana hehe ubu? Ntureba umuntu akashe atya aza hano mu Biryogo. Iriya gorofa iri hariya niyo navukiye, inyuma yayo ariko nta gorofa yari ihari. Twari duturanye n'umuhindi witwa Musaweshi. Hari babatwimuye tuza aho ngaho bubatse iriya gorofa, niho twari turi. Babonye abayisilamu barimo kwiyongera, nibwo batwimuye hariya batuzana hano mu Biryogo. Nari ntuye hariya aho bashize umuhanda ejo bundi umanuka Rwampara. Hanyuma nkora umurimo wo kotsa inyama. Wakuze ukora umurimo wo kotsa inyama? By'ubusheferi narabyihoreye. Mfata umurimo wo kotsa inyama. Biranezereza cyane. Nari mpafite n'imodoka ebyiri, taxi imwe ntoya bitari ibi binini. Taxi imwe ntoya ya kera.
muze ubwo ni nko mu wuhe mwaka wari ufite imodoka ebyiri? kugira ngo ndanabyibuka muri wari ufite nk'imyaka nk'ingahe? Wari ukiri mutoya watunze imodoka ufite nk'imyaka ingahe? natunze imodoka muri mirongo itanu n'icyenda mvuye i Kongo. nakoreraga umwarabu w'i Kongo yaguze imodoka aha ngaha bura bamujyana, baraza barampamagara ninjye bamujyanye. hanyuma ngezeyo aramfatirana turakorana. nyuma data yapfuye muri 53. hanyuma ndaza ngeze ino iriya nahasubiye kujya kubasezeraho muri Kongo ahitwa Fizi Kalembelembe. Wari ugiye gusezera abandi? abo barabu nakoreraga. Wari umushoferi icyo gihe? njye nabanje kuba umushoferi muri 40 nta perime de conduire mfite kuko hano hatari amafoto. muze ubwo muri 40 wabaye umushoferi, wari warigiye hehe gutwara imodoka hano mu Rwanda? abacotara b'abarabu nibo banyigishije. twarabanaga cyane baranyigisha ndabimenya njya mbakorera. hanyuma nibwo ngiye aho ngaho i Kongo abarabu baguze imodoka hano y'umuhindi witwaga Mdushi Badora, ninjye wabajyanye niyo modoka yabo. ngezeyo barambwira bati ntabwo twakurekura kuko izi modoka abashoferi bino kenshi ntibazizi. ubanze ubigishe ubereke uko zimeze, uko zitwarwa. nuko ndahakora. data apfuye muri 53 nibwo nimutse ngaruka ino sinasubirayo. muze nashaka kukubaza mu bice byo mu Biryogo abasilamu ba mbere bahatuye bari baturutse hehe? bari batuye he? abasilamu bari batuye mu Biryogo bari baturutse hehe? abahatuye bwa mbere bari baturutse hehe? ntureba uriya muhanda uva ku magazine ahitwa kwa Rajani, ntimuhareba? niho bakatiraga tugakatira kuri ya gorofa iri haruguru. data niwe wari ufite ikibanza hariya yerekeranye na Feruzi, niwe wari shefu w'abayisilamu. hanyuma abayisilamu bagenda batura gutyo, urayubaka aha urayubaka aha urayubaka aha. basi hanyuma bamaze kuba benshi abazungu baratwimura batuzana hano mu Biryogo. abazana mu Biryogo babavanye mu mujyi. hanyuma ntureba iriya gorofa yerekeranye n'umusigiti wa Natirakomo, niho hari iwacu. ubu aho twita kuri Avenue Paul 6 kwa data rwose hariya niho hari ikibanza cyacu. hanyuma n'abandi uyubaka aha uyubaka aha. bamaze kuba benshi nako nibwo batuzanye hano mu Biryogo. kubera iki abazungu babimuye babazana mu Biryogo babakura aho mwari mutuye mbere? hari impyisi nyinshi cyane ngira ngo bashakaga yuko tuzirukana hari. ni ukuvuga ngo hari ishyamba? hari ishyamba ritavugwa. abagore kubakura kuri Omo Kigali iriya kwa Bakadafi kubazana kwa muganga. hajyaga abasore babiri, umwe akajya imbere undi akajya inyuma. bamuhetse mu ngobyi?
bamujyana kwa muganga bajyana umudamu kwa muganga. Abadamu babajyana kwa muganga n'abana. Imbere hakajyayo umusore n'inkoni z'ubuhiri ndende, n'inyuma hakajyayo undi bakubita bazirukana, kuko kenshi icyo gihe bambaraga inkanda. Yafataga gutya igikanda yagishingagamo amenyo ikamukurura, abantu batareba neza ikamutwara ikamugirira nabi. Bafashe amayeri gufata impiri, uw'imbere akubita uru ruhande n'uw'inyuma akubita ruriya ruhande, bakabajyana kwa muganga. Iki gihe rero nicyo gihe bajya kwa muganga kubakurayo babasubiza mu rugo. None muzehe, nashaka kubaza, abo basilamu ba mbere harimo na papa wawe, ni bande bazanye ubusilamu muri Biryogo? Ese ni abanyarwanda cyangwa n'abandi banyamahanga bari babuzanye bakabwigisha abanyarwanda? Abanyamahanga b'Abagande. Ni ukuvuga ngo Abagande nibo bazanye ubusilamu hano mu Rwanda, cyane cyane hano mu Biryogo. Hanyuma hazamo Abanyambo. Hariya mu Biryogo ahantu hitwa mu Kinyambo byaturutse hehe? Byaturutse kuko hari abantu bubakaga hariya, undi muntu yagira ati ugiye kujya kubaka mu Kinyambo, barahasuzuguraga kubera impyisi. Hanyuma hari umusilamu witwaga Kiteneri w'Umunyambo. Umunyambo ni ubwoko? Ni ubwoko. Umunyambo ni ubwoko. Hanyuma bagenda bubaka batyo, umujyi uba mukuru, abantu baragwira, ubishatse akajyayo, utabishatse n'Abanyarwanda bajyagayo. None muzehe, kubera iki bavuga ko Biryogo ari wo mujyi cyangwa se kapitali ya Kigali? Ese niho habanje gutura abantu mbere y'uko batura aho twita mu mujyi? Mu mujyi hariya abantu bari hano hari impyisi, hano hari impyisi gusa. Abagabo bacaga ahangaha bakuriye mu Kigali bajya nko kwa muganga cyangwa mu mujyi, abagabo 4 5 n'impiri nibo bahitaga ahangaha kubera impyisi. Hanyuma abantu bagenda bubaka batyo, buhoro bubaka, n'impyisi nazo zirahunga. Ni ukuvuga hano mu Biryogo niho habanje gutura abantu mbere y'uko batura mu mujyi. Umujyi waje nyuma? Umujyi waje nyuma. Umujyi waje nyuma, ahantu abantu batuye neza, birukana mbese n'izo mpyisi. Abantu twarabazaga ngo abantu birukanye izo mpyisi zahungiye iyo ngiyo za Bugesera, ariko inyinshi zishwe na Nyabarongo. Muzehe, nk'umuntu wavukiye mu Biryogo, hari amazina azwi cyane n'abantu ariko batazi inkomoko yayo, urugero nko kwa Mayaka. Kwa Mayaka wabazi inkomoko yabyo bituruka hehe? Oya, kwa Mayaka yaje gusa we na Ntuza na Pierre. Mayaka ni umuntu, ni izina ry'umuntu, umuntu witwaga Mayaka. Mayaka ni izina ry'umuntu, yari umunyekongo. Yari umukongomani. Azana n'undi musore bari kumwe witwaga Muremba. Mayaka agura hariya abariho atura, na Muremba agura hepfo ahangaha hafi y'umusigiti wo hepfo. Nuko ibintu bigenda bikwira, upfa agapfa, ukira akakira. Basi
ari umucuruzi noneho oya yari umushoferi nk'umuntu wabaye umushoferi nabonye hano ufite nka perimi do conduire igihe cyawe hariya twita atari inyota hariho hari inyota si abantu gusa babyise kubera ibyo ngibyo kuko njye nagendesheje imodoka rwose muri 40 ariko nta perime bampa ikaratasi nyuma muri 42 njya i Burundi mfotorwa n'umugore w'umuzungu avoka Misienne ni madame niwe wamfotoye zino ndayibereka kuko ino nta mafoto yari ahari ngeze ino muri 42 nibwo nafashe perime de conduire yahangaha ariko mwavaga mu Rwanda mukajya kwifotoza i Burundi none nabonye hano ikintu cyitwa ibuke byari bisobanuye ibuku gusobanura aka katabo byari nk'irangamuntu byari nka pasiporo yatumaga ujya muri Kongo niyo wakoreshaga hose najyagayo i Bugande kuko nagendesheje imodoka n'aba bazanye baseromba ari abana njyewe icyo gihe nagendeshaga imodoka sinavuga ko ari njye njyenyine ariko twari abashoferi 5 uwitwa Maganga Paul Rukinga Murenzi Umari nanjye Yose batanu muri Kigali yose cyangwa mu gihugu ndavugira hano muri Kigali ubwo igihe nk'icyo bagufataga gute icyo gihe wari ukiri umusore bagufataga gute nk'umuntu watwaraga imodoka byari nk'ibintu bidasanzwe abantu bagufataga gute njyewe nagize icyubahiro rwose kubera abazungu bashakaga kujya i Kampala n'injyo bajyanaga barishima cyane uwitwaga Monsieur Janene administrateur oya umubirigi niwe wampaye ibuku abwira umukarani we yari shefu wa territoire abwira umukarani we witwa Servani Sehene amubwira ati shaka uburyo uha awushi ibuku niwe wampaye ibuku nabonye handitseho ino buku yanditseho Rwanda bose si iby'ababirigi none nashaka kukubaza hari ahandi hantu abantu bakunda kwibazaho kwa Nyiranuma ninde byaturutse he uyu munsi hari centre de santé hari ivuriro Nyiranuma ni umuzungukazi abagore nibo bamwishe Nyiranuma abagore ni umuganga se cyangwa oya ni umubirigi niwe washinze ririya vuriro umugabo we niba yaragiye asubira iwabo niba byarageze gute hasigara uwo mugore bamwita Nyiranuma hitwa Nyiranuma batangiye mbese bari muhimba birangira rimufasha hanyuma ntabwo uzi ahantu byaturutse kugira ngo bamuhimbe Nyiranuma byaturutse mu abagore nibo bamwishe Nyiranuma ati ubuse murajya ku ivuriro ryo kwa Nyiranuma rirafata aba ari byo bamwita none nashaka kubaza
kubera iki kano gace ka Biryogo cyangwa se ka Nyamirambo ariko katuyemo abasilamu benshi muri quartier zo muri Kigali cyangwa n'ahandi akenshi n'ahandi mu Rwanda akenshi usanga ariho hatuye abasilamu benshi byaturutse y'abayisilamu se kuba benshi kuba kano gace ka Nyamirambo ariho habaye haba abasilamu benshi abasilamu byakomejwe n'abanyamahanga abagande abanyambo abaziba nuko uwerekeranye n'umunyarwanda ari inshuti ye akumva ashaka kuba umusilamu akamubwira bakamugira umusilamu. Muzehe numvise ko mu kazi kawe k'ubushoferi wakoranaga n'abazungu cyane, ese wari waragize amahirwe yo kwiga gusoma no kwandika? Mwavuganaga uruhe rurimi? Wari waragize amahirwe bakwigisha igifaransa? Ngira ngo ababirigi bakoreshaga igifaransa, mwaganiraga muti? Twaganiraga n'abakarani babo nk'uko umeze ukakubwira ukamushimira. Nta yandi mahirwe wari waragize yo kwiga gusoma no kwandika cyangwa waje kubyiga? Nize rwose kuko bashatse kutubatiza ba data baranga bati ntabwo twagira amadini abiri. Abasaza bakuru ba hariya mu Biryogo usanga akenshi bafite umuco nimugoroba gutarama bakanywa ikawa akenshi. Uriya muco waturutse hehe? bose uko babona hariya ntawungana nawe. Yego. Nari ndimo nkubaza uriya muco wo gusangira bagasabana bagasangira ikawa waturutse hehe? Waturutse mu banyamahanga nibo kuko mbere abanyarwanda ntabwo banywaga ikawa, bati ibi bintu bisharira ntababishobora. None bamaze kumenyera ikawa, bamaze kumenyera teveri, bamaze kumenyera tangawizi, bamaze kumenyera tangawizi, teveri, ikawa, bamaze kubimenyera rwose. Wowe ugifite imbaraga utarasaza kwa muganga bataratangira kugira ibyo bakubuza, we wabashaga wanywaga iki? Nawe wabashaga kunywa ikawa? Njye nabanye n'Abarabu nanywaga ikawa rwose, navuga yuko ari njye wabanje kunywa ikawa hariya kuko njye nasangiraga n'Abarabu bari bankunze tubana neza. Hanyuma ikawa wavaga ngaha n'ikamyo yikoreye ikawa uzijyana i Burundi kuko ariho twazijyanaga. Nagera hari Igitarama Abarabu bakohereza abakozi babo bakimugende muhamagara yaje, nkagenda nkanywa ikawa tukaganira, yashaka kujya i Burundi nkamujyana, nuko twabanaga nabo rwose. None muzehe nubwo ukuze ariko uragaragara ko ugifitemo imbaraga. Ni irihe banga wakoresheje ku myaka ijana n'ine? Ni irihe banga wakoresheje kugira ngo ko ari Imana yabimpaye bangake? Ariko ntabwo wigeze unywa inzoga? Nayicishijemo gake nkiri umusore ariko nyuma nza kubireka. Wahagaritse akazi k'ubushoferi nka ryari? Wahagaritse akazi k'ubushoferi nka ryari? Muri 62. Guhera muri 62 nta kandi kazi urongera gukora? Nakoraga akazi ko kotsa inyama. Nyuma yo kureka ubushoferi wokerezaga hariya mu Biryogo? Hariya mu Biryogo nimugoroba wasangaga abazungu, abahindi, Abarabu bari hariya iwanje. None nkurikije ibyo umbwiye ndatekereza ko mu Biryogo impamvu ashobora kuba harabaye abasilamu benshi ari ukubera habaga Abarabu n'Abahinde benshi, kandi Abarabu akenshi ni abasilamu, ari nayo mpamvu akenshi habaye ahantu hatuwe n'abasilamu.
mu by'ukuri hari impamvu izina Biryogo hari ahantu uziho ukuri rikomoka cyangwa namwe mwakuze mwumva hitwa Biryogo? Twavutse icyo gihe bahitaga Nyamirambo, noneho nyuma baza gutoranya bahita mu Biryogo. Ntabwo uzi ahantu byaba byaraturutse? Ashwi twabyumvise dutyo basi. Nyamirambo nabyo ntabwo uzi ahantu byaturutse? Nyamirambo ni ruguru hariya. Iryo zina naryo ntabwo uzi ahantu rishobora kuba ryaraturutse? Ashwi tumvaga bahita Nyamirambo gusa, aha hepfo bahita mu Biryogo. Muze dusa nk'abagana ku musozo, ni nk'iyihe mpamvu mu Biryogo usanga ari ahantu hakorerwa cyane ibintu bijyanye n'imodoka, ubukanishi, ibintu byose bijyanye n'ibyuma n'ibintu byose bijyanye n'imodoka byose akenshi muri Kigali babibariza mu Biryogo no gukora amamodoka? Ese akenshi byaturutse he nk'umuntu nkawe wabaye n'umushoferi igihe cya kera? Ibya kera ibyo, hari umusore witwaga Shabani n'undi witwaga Isa, nanjye nicyo twakoraga. Icyo gihe hari amapikipiki y'Abadaki, igipikipiki wafata gutya kinini cyane. Amapikipiki yari ino za Saloriya zazanye Abadaki, FN zazanye Abadaki, za Saloriya zizana Ababiligi. Nuko ni ubwoko bwa moto, ubwoko bw'amapikipiki. Ayo amazina uri kumbwira ni ubwoko bw'amapikipiki? Izo z'Abadaki twazitaga FN. Izo zindi z'Ababiligi twazitaga muza, ariko no kubi myinshi ntureba, simaze kubikubwira ariko irananiye kandi basi. Nta kibazo. Zimwe zari iz'Abadagi, izindi ari iz'Ababiligi? Iz'Abadaki zari FN, hanyuma haza izindi za Saloriya z'Ababiligi. Nitwe twazikoraga, zari zifite abashefu n'abapadiri. Ni ukuvuga ko kubera kano gace ka Biryogo ariho habaga abazungu, abo Barabu n'Abahinde, abanyamahanga, ni nabo babaga bafite ibyo bikoresho bya moto n'imodoka. Ni nayo mpamvu abantu abajene cyangwa urubyiruko rwari rutuye mu Biryogo nibo batangiye kwiga gukora amamodoka na za moto. Ndatekereza ko ariyo mpamvu wenda habaye nk'ahantu no kugeza n'uyu munsi usanga ibintu bijyanye n'ubukanishi ariho bikorerwa cyane. Ubukanishi bwatangiriye aho. Ushatse kuba makanishi akaza kudufasha, nawe akaba makanishi, tugakora amapikipiki y'abashefu. Icyo gihe yari y'abashefu. Tugakora amagari yitwaga vanwari. Twarabikoraga cyane kabisa. Muzehe, nashaka kubaza kubera iki nyuma uko umujyi wagiye waguka, kubera iki akenshi wasangaga abantu batuye mu bindi bice by'umujyi, za Remera, za Kimironko, wasangaga kenshi bita abantu batuye Nyamirambo ngo abaswayiri, nk'abantu batizewe? Ibyo bintu mu by'ukuri byaturutse kuki? Byaturutse ku bantu gusa n'imvugo. Akakubwira ati uriya ni umuswayiri, ntiwabona rero uko umusubiza ukemera. Umuswayiri si idini, umuswayiri si izina. Bashatse gusa kubita abaswayiri. Kubera iki batabizeraga n'uyu munsi? Kubera iki batabizeraga n'uyu munsi? Hariho abantu, iyo ubwiye umuntu ngo ntuye Nyamirambo cyangwa ntuye mu Biryogo, ahita wumva ushobora kuba utari umuntu mwiza, ushobora kuba umuntu w'umunyamanyanga. Icyo kintu cyo kutizera abantu batuye Nyamirambo cyane cyane mu Biryogo cyaturutse hehe? Cyaturutse mu bantu gutyo gusuzugurana. Byaturutse mu bantu
iyo abonye agusuzuguye akakwita atyo n'abandi bakajya babifata babita batyo. ururimi rw'igiswahili ku basilamu cyane cyane batuye hano mu gace ka Nyamirambo rwaturutse hehe? Rwaturutse mu ururimi rw'igiswahili rwaturutse mu Batanzaniya. hari abatanzaniya benshi batuye hano muri Biryogo? Benshi rwose baturukaga aho ngaho za Bugesera bakaza ino, n'abanyekongo n'abarundi bandi bari bamaze kuba abayisilamu hariya i Bujumbura, nuko babitana amazina bene ayo birakwira hose, ariko basanga ari ibintu biri aho gusa nta kamaro bifite, barabyikiriza basi bakamwita buriya ni umuswahili. Muze, mu myaka myinshi ufite ni iki nk'ubuzima bwakwigishije? ni iki ni ubuhe bunararibonye wabonye ku buzima, kuko uri mu bantu bake dushobora kuba dufite bakuze, wabonye byinshi, wabayeho igihe cy'ubwami, ugeze igihe cya repubulika kugeza n'uyu munsi. ni iki kintu ubona mu by'ukuri ubuzima bwakwigishije wadusangiza nkatwe tukiri batoya? nanjye nabonye gusa, mbona gusa ndiho, abo twakuranye barashize, abadukurikira benshi nabo barashize. ni nko kuvuga yuko nsigaye njye nyine naho hakurya Kacyiru hari ubwo baza kumbaza, banzanira n'abazungu, abazungu akaza akambaza uko navutse, akambaza umushinga wamubonye ute, akambaza ntimurambona mu televiziyo. ni njyewe babibaza kuko nta wundi ubizi. ni iyihe nama watugira nkatwe turi batoya, tugomba kwitwara gute nk'indangagaciro z'abanyarwanda? ariko se naguha iminsi ndi Imana? inama watugira uburyo dukwiye kwitwara? igihe cyo kwitwara kiba cyiza, kubona umuntu ntumusuzugure, kubona umuntu ntumutekerezeho ibintu bibi, mukabana. hariya haruguru haje abazungu, haje umuzungu n'umugore na madame, araza barabaza bati muzee Yose ari, bati dore nguriya, niba yaroherejwe na ba minisitiri simbizi. umuzungu araza arampagurutsa, tujya iruhande turaganira, asaba kumfotora nawe, mwereka aho tuhagarara kuri iriya nzu hariya, baramfotora. umugore bati nanjye sinagenda ntafotoye. n'abaraza baramfotora. hanyuma ndababwira nti nimushaka gushyira agahinda, umugabo najya aha, madame ajya aha, nanjye njye hagati, barafotora. nuko ntabwo nakubwira ngo njyewe meze gutya kuko niki kwitwara. umuntu wese ushatse kwitwara neza, ukubaha abantu, ukabakunda, biterwa nawe. iyo umaze gusuzugura umuntu ntabwo wamwubaha, biterwa nawe. uriya muzungu abantu baramubwira bati ntabwo wagenda utamuhaye amafaranga, inshinge wayamuhatse, ni abandi bantu baguha amafaranga, bagire gute basi bakampa amafaranga uko bashoboye,
nta kundi mwese ndagurisha ubuzima barambwira bati ikindi gihe abazungu bazakwiba banjyana he twari dufite amatsiko menshi tuje kubona ko akenshi hari ibintu twibazaga tutazi amakuru ya Biryogo cyangwa se ya Nyamirambo ubuzima dukunda kuhabona tuzi ko ari ahantu ibintu bijyanye n'ubukanishi tuje gusanga ko akenshi ubuzima bwaho bw'inyamirambo cyane cyane mu gace ka Biryogo bwagiye buturuka ko abakoloni ababirigi abazungu abahinde abanyamahanga bose akenshi baje mu Rwanda akenshi abambere bose babaga mu gace ka Biryogo ugasanga niyo mpamvu havugwa igiswahili abanyamahanga abatanzania abakongomani abenshi bose bazaga muri kano gace ka Biryogo niyo mpamvu usanga ariho hantu hateye imbere mu bukanishi ariho hantu hari ubuswahili hari havuga ururimi rw'igiswahili ugasanga akenshi ari naho hantu twamenye n'impamvu hariho hantu hari abasilamu benshi nuko twaje gusanga ko hazaga abarabu benshi kandi abarabu akenshi baba mu idini rya Isilamu turabashimiye rero reka dushimire muzehe Majito ku mwanya uduhaye Imana iguha umugisha kandi ikomeze kukurinda uri umutungo nkatwe bato tugifite turagushimiye ku mwanya mwiza uduhaye n'amateka utugejejeho kandi twizeye ko nitwongera gukenera kukubaza ibindi bibazo bijyanye n'amateka uzongera ukaduha umwanya nje n'ubu mwasanze aha ngaha ari uko ndwaye ubundi mba hariya haruguru n'uriya seromba babazanye nuko azi hano akabazana njyewe ubundi kenshi mba hariya haruguru bose basanga hariya abazungu ese n'abahindi ushatse amateka yanjye araza akamfotora tugafotora natwe nuko nta kundi agira icyama akampa akitahira muzehe turagushimiye nanjye ndabashimiye kuza kunsura murakoze cyane Imana ikomeze kukurinda